Kristu mwese abato n'abakuru Kristu Yesu akuzwe. Kuri uyu munsi dufite ibyishimo turanezerewe nk'abakristu ba Paruwasi Katedrali ya Ruhengeri kandi twazinduwe no gushimira Imana kubera ibyiza byose yatugiriye kuri uyu munsi mukuru wacu wa Bikira Mariya umwamikazi wa Fatima. Ndagira ngo mumfashe b'Imana amashyi menshi n'impundu kubera ibyiza byose Imana yatugiriye muri uyu mwaka w'ikirurabusho twasojeje. Ni ku nshuro ya kabiri tubonye umwanya uhagije wo kugira ngo natwe nka Paruwasi Katedrali ya Ruhengeri tujye tugira umwihariko wacu wo guhimbaza umunsi mukuru wa Bikira Mariya umwamikazi wa Fatima twaragijwe, dore ko mu myaka yose yabanje ubundi twawuhimbarizaga rimwe n'umunsi mukuru wa diyoseze yacu ubusanzwe uba ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa gatanu, ariko umwaka ushize n'uyu nguyu umwepiskopi wacu akaba yaragiyemo ko natwe kuri iyi tariki ya 16 z'ukwezi kwa cumi umunsi kiliziya isozaho ibuka isozwa ry'amabonekerwa ku mugaragaro y'i Fatima umwepiskopi wacu yaduhaye uyu munsi. Ndagira ngo abakristu bavandimwe duteraniye hano twongere tumushimire tumuha amashyi menshi n'impundu. Nyiricyubahiro Musenyeri umushumba wa diyoseze yacu, mwarakoze cyane kuduhitiramo uyu munsi kuko byatumye twicara hamwe tukareba ibyiza byose twagezeho nka Paruwasi Katedrali ya Ruhengeri, ndetse tukicara tugafata n'umugambi wo kugira ngo mu mwaka w'ikirurabusho tuba twinjiyemo nawo tuzagere kuri byinshi. Paruwasi Katedrali yacu ya Ruhengeri yashinzwe ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'1954. Umwaka utaha tuzaba twujuje imyaka 70 iyi Paruwasi yacu ishinzwe. Turashimira rero Imana kandi turashimira umubyeyi wacu Bikira Mariya kuko aduhoza ku mutima akadusabira akadutakambira umwana we tukagera kuri byinshi muri iyi Paruwasi yacu Katedrali ya Ruhengeri. Ndagira ngo uwo dufatanya ubutumwa unyinjirije mu nama nkuru ya Paruwasi akomerezeho maze atunyurire muri makeya ibyo twashoboye kugeraho muri uyu mwaka w'ikirurabusho twashoje mu mpera z'ukwezi kwa munani umwaka wa 2023. Nyiricyubahiro Musenyeri umushumba wa diyoseze yacu ya Ruhengeri basasazoti biyeguriye Imana namwe bakristu dusangiye ukwemera n'ubutumwa Kristu Yesu akuzwe. Ntabwo abana barakoze, ntabwo nagira icyo mvuga nk'abanje nanjye mu izina ry'abakristu kugira ngo mbasabe mu mashyi menshi n'impundu dushimire n'icyubahiro Musenyeri umwepiskopi wacu umushumba wa diyoseze ya Ruhengeri watugeneye uyu munsi kugira ngo twifatanye mu byishimo byo kwizihiza umunsi mukuru wa Paruwasi Katedrali yacu ya Ruhengeri yaragijwe Bikira Mariya umwamikazi wa Fatima. Nimumfashe rero mu mashyi menshi n'impundu tumushimire kuba yifatanyije natwe. Byavuzwe rero simbisubiramo, n'icyubahiro Musenyeri uyu ni umwanya mwiza mwaduhaye kugira ngo twisuzume ari nako dufatanye ingamba kugira ngo Paruwasi yacu Katedrali ya Ruhengeri n'abakristu bayo benshi kandi beza barusheho gushora imizi muri Kristu. Ibyo rero tubikora mu nkingi eshanu z'icyerekezo cya diyoseze ya Ruhengeri mwaduhaye, aho tugiye kubagezaho mu ncamake bimwe mu bikorwa twakoze kuri buri nkingi kugira ngo mwumve urugendo n'ibyo twishimira
muri mwaka w'icyenda buca kwashoje mu nyingi ya mbere ijyanye n'imiyoborere ndetse no kwegera abakristo n'icyubahiro musenyeri abakristo barenga 3800 bari mu nzego zitandukanye z'ubutumwa kandi benshi muri bo babonye amahugurwa atandukanye igikorwa kiradakomeza nanone ingo nyinshi zigize igice kimwe cy'umujyi wa Musanze zasuwe n'abapadiri bafatanyije n'abakangurambaga b'imiryango remezo basuye izo ngo bafatanya n'abakristu gusenga baganira nabo kandi bareba uko babayeho nanone kandi imiryango remezo myinshi yo muri santarari ya Ruhengeri muko Musanze na Kabere bafatanya n'abapadiri guhimbaza misa no kuganira ku bibazo bijyanye n'ukwemera sikirisare za Nyange na Karwasa zaho umwihariko wa misa aho buri cyumweru hahimbazwa misa kuri izo sikirisare tubifashijwemo n'abasasaridoti bacu nanone kandi sikirisare za Rutare wa Padua Yawunde Gashangiro Buzure Ntenge Birira ndetse na Kungo zisurwa n'abapadiri nibura inshuro imwe mu kwezi hakozwe ibarura ry'abakristu n'icyiciro byabo imibare iracanozwa ikazatangazwa mu gihe cya vuba nanone by'umwihariko mu gikorwa twese turarikiwe kandi turagishinga cyo kubaka Kiliziya ya Musanze igikorwa kimaze gutwara amafaranga agera kuri miliyoni 1,490,000 zisaga abakristu babigiramo uruhare rufatika haba mu buryo bw'ubushobozi bw'amafaranga ibikoresho yewe amaboko ubwenge ndetse n'ibitekerezo binyuranye ubu intego ni uko turi kwitegura gushyira igisenge no gusakara iyo kiliziya bitarenze ukwezi k'ugushingo uyu mwaka hagamije kugira ngo umuhigo twabahigiye n'icyubahiro musenyeri wo kubona kiliziya isakaye ku munsi mukuru wa Noheli tuzawese bakristu bavandimwe turabashimira kandi twizeye ko iyo ntego tuzayigeraho bijyanye n'inkingi ya kabiri yo kwamamaza ukwemera turagira ngo dusangire ibyiza twishimira muri uyu mwaka aho abana bitegurira amasakramentu bafashijwe n'abapadiri abiyeguriye Imana abakatekisite ndetse n'abakorerabushake harongerewe ku buryo site zavuye ku 8 ubu ni 15 muri santarari zose no muri sikirisare zimwe na zimwe hategurirwa abakristu mu bijyanye no kugarukira Imana ndetse no kuguruza umubano ishuri tumenya bibiliya ryashinze imizi mu masantarari 5 hakozwe imyerero y'imiryango ya gasore gatolika komisiyo amashyirahamwe y'abakristu ndetse n'amahuriro y'abasenga nibura inshuro imwe kuri buri tsinda nyir'icyubahiro musenyeri abakristu ba paruwasi yacu barenga 800 babaherekeje mu rugendo nyobokamana rwakorewe i Kibeho kandi n'imiryango ya gisirikare gatolika n'andi matsinda y'abakristu yakomeje urwo rwego rwo gukora ibintu nyobokamana i Kibeho bakristu rero mu izina ryanyu mwese ndagira ngo tubashimire ariko munageze mu butumwa ku bandi kuko urugendo nyobokamana i Kibeho ruba buri mwaka rukomeza kurushinga no kurwitabira mu nkingi ya gatatu ijyanye no kwitagatifuza muri paruwasi yacu ya Ruhengeri hahimbazwa nibura misa 28 buri munsi w'icyumweru naho mu mibyizi hano kuri paruwasi haba misa 6 buri munsi na misa 2 mu cyumweru muri sa santarari za Muko Musanze ndetse na Gacaca bikaba byaratangiye abakristu ba paruwasi katolika ya Ruhengeri n'icyubahiro musenyeri bategurirwa kandi bakitegura neza guhabwa amasakramentu atandukanye atumye ubuzima uyu mwaka w'icyarusha dushoje twungutse abakristu bashya bahabwa amasakramentu
y'abatisimu ibihumbi bibiri n'ijana n'abaye aba ukaristiya ya mbere n'igihumbi magana ane na mirongo inani na batatu abakomejwe n'igihumbi na mirongo itanu n'icyenda abagarukiye imana ni mirongo icyenda n'umunani abavuye mu yandi matorero ni mirongo ine n'umwe abakoresha umubano ni ingo magana abiri na mirongo ine n'enye abasore n'inkumi babusakamye no gushyingirwa ni magana abiri na makumyabiri na bane bakristu bavandimwe twishimire iyo ngabire imana duhaye mu nkingi ya kane ijyanye n'iterambere rya muntu nyir'icyubahiro musenyeri abakristu ba paruwasi gatolika ya ruhengeri bagira uruhare mu bikorwa bigamije imibereho myiza y'abakene ndetse n'abakeneye ubufasha butandukanye ibyo bikorwa bikaba bigaragarira mu burezi ndetse bw'abana bashoboye kandi bashobotse aho ibigo cumi n'umunani byose by'amashuri bihabwa misa abasaserdoti bakaba babyitaho mu buryo bwihariye nanone kandi bigaragarira mu kwita ku batishoboye aho ku bufatanye na Caritas umwaka w'iterambere ushize hatanzwe ubufasha bufite agaciro karenga miliyoni makumyabiri n'umunani ibi kandi bikorwa n'icyubahiro musenyeri binyuze mu butabera n'amahoro aho aba gukumira kwita no gukemura amakimbirane mu miryango itandukanye bikorwa kandi binyuze mu bikorwa byo gushyigikira ibikorwa by'iterambere bigamije imibereho myiza y'abaturage no kwita ku byiciro binyuranye bigize umuryango nyarwanda aribyo urubyiruko abana imfubyi n'abapfakazi binyuze mu mahugurwa atandukanye mu ngendo shuri muri za forumu mu tugoroba tw'abana by'umwihariko mu ishuri rya kirisitu twatangije muri paruwasi yacu icyo cyerekezo nicyo musenyeri turagikomeje kandi tugikomeye mu nkingi ya gatanu ijyanye no kw'iterambere mu by'ubukungu n'icyubahiro musenyeri abakirisitu twumva kandi tuzi neza ko paruwasi ari yacu twese kandi ko tugomba kwishakamo ubushobozi no kubucunga neza kugira ngo dukore ubutumwa buri wese ahamagarirwe ni muri urwo rwego n'icyubahiro musenyeri duhamagarirwa gutanga ituro rya kiliziya nk'uko bisabwa tugashyira imbaraga mu kubyaza umusaruro amahirwe paruwasi yacu katedrali ifite by'umwihariko tugaharanira ko umutungo wayo wiyongera ubungabungwa kandi ucungwa neza ibi tuzabikomeza kandi turi mu cyerekezo cyiza nyir'icyubahiro musenyeri umwanya wa diyosezi ya Ruhengeri iha umurayiki na paruwasi katedrali by'umwihariko bidutera ishema kandi turabyishimiye cyane ni muri urwo rwego abakristu ba paruwasi katedrali ya Ruhengeri twakiriye vuba kandi neza sinodi y'abepiskopi yatangiye umwaka ushize ifite insanganyamatsiko igira iti kiliziya igendera hamwe mu bumwe ubufatanye n'ubutumwa abakristu ba paruwasi katedrali ya Ruhengeri kandi twiteguye kugira uruhare muri yubire y'imyaka ibihumbi bibiri na makumyabiri na bitanu na gatanu n'imyaka ijana na makumyabiri n'itanu inkuru nziza ya kirisitu imaze ku isi ndetse inageze mu rwanda rwacu by'umwihariko abarayiki twese ba paruwasi katolika ya Ruhengeri tubijeje gukomeza gukorera mu cyerekezo cya diyosezi yacu ya Ruhengeri tugaragaza ubushake ubwitange kwigomwa umwanya dutanga ubumenyi n'ubushobozi bikenewe no gukomeza kugaragaza urukundo dufitiye diyosezi na paruwasi yacu by'umwihariko kugira ngo ariko ibi bigerweho uko bikwiye twongeye kubasaba n'icyubahiro musenyeri ubufasha mwebwe ubwanyu n'abapadiri mwaduhaye bituba hafi umunsi ku munsi kugira ngo inama baduha badutega amatwi kandi batwongerera n'ubushobozi mu bijyanye n'ijambo ry'imana birusheho kwera imbuto bitume natwe dushora imizi muri kirisitu nyir'icyubahiro musenyeri dushukije ijambo twongera kubashimira ko mwongereye kutuzirikana none mukaba muduhaye umwanya mwiza kugira ngo tubasangize ibikorwa twakoze mu mwaka w'ikemurabusho ndetse tubagezeho n'ibitekerezo byacu kandi twiteguye kwakira inama n'impanuro zanyu by'umwihariko muri uyu mwaka mushya w'ikemurabusho twatangiye
2023-2024. Bikira Maria mwamikazi wa Fatima adusabire murakoze. Mu gusoza rero ijambo ryacu ry'icyubahiro Musenyeri, dufite n'undi mwihariko hano muri Paruwasi Katedrale yacu ya Ruhengeri, aho twifuza ko mwadufasha mukadutangira ibihembo ku miryango remezo yahize indi muri Paruwasi Katedrale ya Ruhengeri. Ni isuzuma bumenyi nako ni isuzuma bikorwa ryakozwe muri uyu mwaka w'ikenurabusho, aho twashyizeho komisiyo igomba kureba ikagenzura mu miryango remezo yose kugira ngo turebe umuryango remezo wahize indi, maze bibere icyitegererezo kugira ngo ubukristo bukomeze gushinga imizi mu miryango remezo nka kiliziya y'ibanze. Ndagira ngo rero tubagezeho buri santarari igiye ifite umuryango remezo wagiye ubamo uwa mbere, turaza kubahemba muri uwo muryango remezo. Nidusoza muze kuduhera igikombe umuryango remezo wabaye uwa mbere muri Paruwasi yose. Ibyo twagenderagaho rero, uwo muryango remezo yagomba kuba yujuje kwari ukuba umuryango remezo ufite inzego zuzuye kandi zikora neza, icya kabiri kwitabira isengesho ry'umuryango remezo, icya gatatu gutanga ituro rya kiliziya, icya kane gushishikaza no guhesha amasakramentu, icya gatanu ibikorwa by'urukundo bigaragarira muri Karitasi, kugemurira abarwayi n'ibindi. Nanone icya gatandatu kuba umuryango remezo ufite igikorwa cy'indashyikirwa bakoze, icya karindwi kuba umuryango remezo wita neza ku bana n'urubyiruko, icya munani twarebaga ubwitabire bw'abagabo mu muryango remezo, icya cyenda twarebaga niba umuryango remezo usobanukirwa neza kandi wizihiza abazina babo batagatifu baragijwe, icya cumi kuba batanga raporo neza kandi ku gihe. Buri ngingo yose yageraga amanota 5. Ndagira ngo rero mbagezeho uko iyo miryango remezo muri buri santarari yagiye ica agahigo ko kurusha indi, hanyuma mu gusoza ndabagezaho umuryango remezo wahize indi yose muri Paruwasi. Reka duhere muri santarari ya Minda, maze tubabwire umuryango remezo wabaye wa mbere muri iyo santarari, umuyobozi wabo n'ubahari cyangwa se umuyobozi wa santarari, baze kwigira hino maze mubagezeho igihembo twabakeneye. Mu muryango remezo nako muri santarari ya Ninda, umuryango remezo wabaye uwa mbere witwa Kiryamo, ukaba waritiriwe Mutagatifu Doroteya. Abayobozi babo rero bigira imbere bafata igihembo twabakeneye. Icyubahiro Musenyeri, mutwemerere maze muhaguruke mujyejuru muduhere igihembo uwo muryango remezo kizahora kibibutsa ko babaye aba mbere muri iyo santarari ya Ninda. Umuyobozi wabo mu muhamashi yaje santarari ya Kabere, nawe wabitegura umuryango remezo wabaye wa mbere witwa Rugerero witwe Mutagatifu Yakobo, baze nabo bafata igihembo cyabo. Rugerero Mutagatifu Yakobo muri Sikirisare, nako muri santarari ya Gacaca, umuryango remezo wabaye uwa mbere ni Kirebe Mutagatifu Ana, uyobora nawe yigira imbere afata igihembo cyabo. Muri santarari ya Muko, umuryango remezo wabaye wa mbere witwa Gabane Mutagatifu Petero, ni wabaye wa mbere, bigire hino bafata igihembo cyabo. Gabane Mutagatifu Petero ni bo babaye aba mbere. Bihutishe, ndabona yaje.
Musanze muri santrali ya Musanze umuryango remezo wahize indi witwa Gakoro Mutagatifu Agnesi mubahamashi maze bikiri imbere bafata igihembo cyabo. Musaza ni uyobora uyobora neza cyane kimwe mu bikorwa by'intashikirwa bafite nuko bari hafi kuzuza chapelle nziza cyane bazajya basengeramo nk'umuryango remezo biyubakiye. Naho muri santarari Nyarurembo ya Ruhengeri ku cyicaro umuryango remezo wabaye uwa mbere witwa Byimana Mutagatifu Karoli Rwanga. Abayobozi babo nabo bari hafi nabo bigira imbere maze bishimire ko muri santarari ya Ruhengeri bafashe umwanya wa mbere. Kandi iryo genzura ndababwiza ukuri nta nubwo ngewe nari ndirimo abayobozi b'amasantarari ntabwo bari baririmo, ni itsinda twari twashyizeho rikuriwe na Alexi nibo baduhereye amanota y'imiryango remezo. Tujye rero noneho kubabwira umuryango remezo wahize indi muri paruwase yose uko yakabaye mu miryango remezo 610. Uwo muryango remezo ni uwa Byimana witiriwe Mutagatifu Karoli Rwanga. Bahize indi yose bagiye kubashyikiriza igikombe cy'umuryango remezo bazajya bibukiraho uko babaye aba mbere muri paruwase yose. Abakristu babo nibo bahari abashoboye kuza mu misa nibigire hino bishimire igikombe batsindiye kuva uyu munsi. Tukazategereza abandi bazacegukana umwaka utaha. Abakristu nibo bahari bigire hino bo umuryango remezo ndabona baza bishimye bacurira. Ndabona n'ubuyobozi wa santarari acyegera gikoraho abakristu bigire hino. Abashishikariza amashi menshi bitangaje rero bananyukije ko uriya muryango remezo n'urugo rw'umwepiskopi uwo muryango remezo niwo rubarizwamo. Murumva rero abandi namwe mugeranire kiriya gikombe bisaba imbaraga. Aba batsindiye bagize amanota 48 kuri 50 ubutaha tuzabone undi muryango remezo mukaberese ninda se gacaca n'ahandi begukana icyo gikombe kandi bigenderwaho murabizi. Ndabasaba gutangira uyu munsi muharanira gutwara icyo gikombe. Ndabasaba ngo twongere dushimire umwepiskopi wacu kudutangiye ibi bihembo. Ikindi twasaba imiryango remezo ishaka gukorerayo urugendo shuri izakorerayo urugendo shuri maze irebere uko uwo muryango remezo ukora nk'uko kiliziya itubwiriza. Ndabashimiye rero Imana ibaduhere umugisha mwese. Twongeye kubaragiza umubyeyi Bikira Mariya umwamikazi wa Fatima. Murakoze cyane. Nuko rero ushinzwe kuduha umwanya wo gufata ijambo abigejejeho ansabye gutumira umuyobozi wa gahunda za Radio Mariya Rwanda nyakubahwa Padiri Ephrem Senani twamuha umwanya nawe akatugezaho ubutumwa yatugeneye. Nshimira kandi Radio Mariya Rwanda mu minsi yashize yamaranye natwe icyumweru none no kuva kuwa gatatu twari kumwe nayo kandi ibyo twakoze byose uyu munsi twabisangizaga n'abandi twifashishije Radio Mariya Rwanda.
turasaba rero umuyobozi wayo Padiri Sendani kwigira imbere tukamuha umwanya akatugezaho ijambo. Nyiricyubahiro Musenyeri Umwepiskopi wa Diyosezi Gatolika ya Ruhengeri, Nyakubahwa Padiri Mukuru ino Paruwasi ya Ruhengeri, Paruwasi Katedrali, Nyakubahwa Sacerdoti bihaye Imana, Bakristu bavandimwe ari mwe muteraniye hano runo munsi mukuru, Umwamikazi wa Fatima, namwe mwese mudukurikiye kuri Radio Maria Rwanda, Kristu Yesu akuzwe. Ndashimira murakoze, ndashimira Padiri Mukuru mpaye ijambo, na mwese kandi ko mwatwakiriye neza, kuko Padiri Mukuru amaze kubivuga, twaherukaga muri no Paruwasi, ubu nanone twaje kugira ngo twifatanye muri uno munsi mukuru. Mu bo twazanye harimo Vincent de Paul Ntabanganya Imana mumenyereye, ndamubona hariya arimo gufotora, hari ndetse na Christine wa Maria nawe ari ku buhanga bw'ibyuma, niwe mujya mutega amatwi Radio Maria Rwanda, cyane azwi mu makuru. Ijambo rero nshaka kubagezaho ni ryo kubashimira, kubashimira uko dufatanye ubutumwa kuri Radio Maria Rwanda, twifatanya namwe gushimira Imana uko duheruka hano umwaka ushize, hari hakiri ikibazo cy'uko Radio Maria Rwanda itumvikana neza muri Diyosezi ya Ruhengeri. Ubu ngubu rero iki kibazo kikaba cyarakemutse, tugakomeza kwifatanya gushimira Imana kuko n'ubu bwashize Perezidante w'umuryango Radio Maria Rwanda yari ari no Paruwasi, nabwo mwishimira iyo ntambwe twateye. Ubwo umunara ukaba uri Gakenke, ukaba tubasha kumva Radio Maria Rwanda muri no Diyosezi. Akomeza kubashimira by'umwihariko uko no Paruwasi ifasha Radio Maria Rwanda gusohoza ubutumwa bwayo. Nkuko mubisanzwe mubizi, Radio Maria Rwanda ndetse na buri Radio Maria ni radiyo yogeza butumwa. Mu kugira ngo isoze ubutumwa igakenera ubushobozi, inkunga zitandukanye, ubu ngubu Radio Maria Rwanda ikenera buri kwezi hafi miliyoni 20, kandi ubu ngubu guhera hari umwaka ushize cyangwa umwaka ushize, ubu ngubu hari ubwo bushobozi buraboneka kandi buvuye muri mwebwe abakunzi ba Radio Maria Rwanda. Mu kugira ngo rero ibone izo nkunga buri kwezi, hari ibikorwa byihariye dukora buri mwaka. Igikorwa mumenyereye muzi kugikorwa kuri Mariatoni, ku izina rya Mariatoni bivuga urugendo hamwe na Bikira Mariya, igikorwa kiba mu kwezi kwa gatanu ndetse no mu kwezi kwa gatandatu. Mu kwezi kwa gatandatu hakaba icyumweru cy'ubutatu butagatifu, kenshi aba ari mu kwa gatandatu, nabwo ituro ry'uwo munsi abepiskopi, inama y'episkopi Gatolika mu Rwanda bakaba bararigeneye Radio Maria. Ibyo bikorwa rero amaparuwasi arabyitabira. Ubu ngubu rero kuko bamwe babizi, tugashimira Imana kandi namwe Paruwasi ya Ruhengeri tubashimira by'umwihariko ko muri icyo gikorwa cya Mariatoni ubwo amaparuwasi mageze kuri 200 n'andi 210 n'andi mu Rwanda hose, ubwo Paruwasi Katedrali ya Ruhengeri ubwo mu gutanga inkunga ya Mariatoni niyo ya mbere mu Rwanda. Mu mibare yakozwe kugeza ku itariki ya 31 Nyakanga, Diyosezi Paruwasi Katedrali ya Ruhengeri yakusanyije miliyoni 5,075,000. Naho ku ituro ry'ubutatu butagatifu, nabwo ubwo ni aba mbere mutanga miliyoni 1,096,000 n'amafaranga 820.
makumyabiri. Kabongera kubashimira cyane kuko mufasha Radio Maria Rwanda gusoza ubutumwa kandi na Diyosezi ya Ruhengeri imibare ubundi yakozwe kugeza kuri 31 Nyakanga nabwo yari iri ku mwanya mwiza wa gatatu. Nyuma ya Diyosezi ya Kigali na Diyosezi ya Nyundo. Ubwo rero ndakomeza kubashimira by'umwihariko, ashimira kandi nanone yeneje nakomeje ko nahereyeho muri na Diyosezi nako umwepiskopi Nyiricyubahiro Gisenyi Harorimana ari mu bepiskopi n'abandi batega amatwi, ariko nafite umwihariko kuba atega amatwi Radio Maria Rwanda akanatubwira ibigenda neza ndetse n'ibyo tugomba gukosora. Ndakomeza kumushimira cyane ndetse duheruka no gukora igitaramo cyo gushimira abahanzi, gushimira Imana ko yaduhaye Radio Maria Rwanda ikabasoje imyaka 19 nabwo twari twifatanyije. Mwese rero mbifurije umunsi mwiza kuri uno munsi tuhimbaza umunsi mukuru wa hano Paruwasi Katedrali. Mubyeyi Bikira Mariya akomeze kudufasha kuba abayoboke beza ba Nyagasani Yesu Kristu. Twese dukomeze dufashwe na Radio Maria Rwanda kogeza inkuru nziza, tuzanezerwa, tuzahurira twese mu ijoro kwa Jambo turi kumwe n'umubyeyi wacu Bikira Mariya. Murakoze. Nimushimire Uhoraho kuko ari umugwaneza, kuko urukundo rwe ruhoraho iteka. Nimushimire Imana isumba izindi zose, kuko urukundo rwe ruhoraho iteka. Nimushimire umutegetsi w'abategetsi, kuko urukundo rwe ruhoraho iteka. Ni Zaburi 135. Nyakubahwa Padiri Mukuru wa Paruwasi Katedrali ya Ruhengeri, basaserdoti biyeguriye Imana, bakristu bavandimwe, nongeye kubaramutsa mwese mbifuriza umunsi mwiza w'umubyeyi Bikira Mariya. Mu buryo bw'umwihariko nkaba nifuriza Paruwasi Katedrali ya Ruhengeri yaragijwe umubyeyi Bikira Mariya umwamikazi wa Fatima umunsi mwiza. Ndabashimira ko mwaje mu rugendo nyobokamana kwa Bikira Mariya umwamikazi wa Fatima kuri uyu munsi wihariye wa Paruwasi Katedrali ya Ruhengeri yamuragijwe. Uyu munsi ni umunsi utagira uko usa. Nifuje ko Paruwasi Katedrali ya Ruhengeri yakira ibikorwa byinshi, iminsi mikuru myinshi mu rwego rwa Diyosezi, itarangiriza gusa mu kwakira umunsi mukuru wa Diyosezi, bityo ntibone umwanya wihariye nk'uyu nguyu wo kwishimira ko iyi Paruwasi yaragize umubyeyi Bikira Mariya umwamikazi wa Fatima. Nifuje ko rero haba umunsi nk'uyu w'umwihariko wa Paruwasi, umunsi mukuru aho abakristu ba Paruwasi Katedrali ya Ruhengeri bahura bagasubiza amaso inyuma ku butumwa bari gukora, bagashimira Imana ndetse bakanumvikana kuri gahunda ziteganyijwe, bakabishyira mu biganza by'Imana. Mwakoze rero kuba mwaje, kandi nkamushimira Padiri Mukuru ndetse n'abarayiki bafatanyije n'abasaserdoti abiyegura Imana b'iyi Paruwasi namwe bakristu mwese muri rusange, uburyo mwakiriye neza iyi gahunda kandi mu bigaragara mukaba muri kuyibyaza umusaruro. Ndabashimiye cyane.
Duhimbaje uyu munsi mukuru wa Bikira Mariya Umwamikazi wa Fatima muri paruwasi ya Muragijwe igihe I Roma hari kuba sinodi igamije kurebera hamwe uburyo Kiliziya rushobora kugendera hamwe mu bumwe ubufatanye mu butumwa nk'uko nabaranditse rero no gukomeza isengesho kugira ngo abaduhagarariye muri iyo nama bazamukiboneraho w'Imana maze babone igikwiriye muri ibi bihe kugira ngo ubutumwa bwa Kiliziya bugende neza. Uyu ni umwanya mwiza rero wo gushimangira n'amahitamo yacu nka diyosezi yo kugendera hamwe tugahuza imbaraga mu butumwa dufite bwo kwamamaza inkuru nziza y'agakiza. Ntawe usigaye inyuma, ntawe uhejwe cyangwa se ntawiheje. Ntangira ngo mbashimire rero uburyo mwinjiye neza muri iyi gahunda muri zira nkingi eshanu ubahagarariye amaze gusubiramo buri nkingi ikaba irangwa n'ibikorwa bifatika byivugira. Iyi paruwasi ya Ruhengeri ifite umwihariko. Iyi paruwasi ifite icyicaro cy'umwepiskopi ikaba iri mu mujyi wa Musanze, umwe mu mijyi yunganira Kigali. Hakaba hari abantu benshi, hahurira abantu benshi batandukanye b'ingeri zose. Hakaba abahagenda benshi ku mpamvu zitandukanye, harimo n'ubukerarugendo. Ni ngombwa rero ko buri gihe duharanira kunoza ubutumwa kugira ngo ubutumwa twamamaza bugere kuri bose kandi ku buryo bukwiye. Ntangira ngo mu bijyanye n'imirimo n'ubutumwa bw'iyi paruwasi mu ruhando rw'andi maparuwasi yumvikane ko iyi paruwasi igomba kugira umwihariko ujyanye n'imiterere yayo. Bavandimwe rero mukomeze guhuza imbaraga muha umwanya abarayiki bafata umwanya bakwiriye muri Kiliziya nk'ingingo nzima, ntagire umuntu usigara, bityo dufatanye kwamamaza inkuru nziza no gutagatifuza umuryango w'Imana birangwa n'ibikorwa by'ubwitange muri Kiliziya kandi byose bikagenda twishakamo ubushobozi kugira ngo dushobore gusohoza neza ubutumwa tudategereje akimuhana kaza imburizi. Nkaba naragize igitekerezo nkurikije imiterere y'iyi paruwasi, numvise ko twishimira misa zihimbazwa muri iyi paruwasi munsi w'icyumweru cyangwa se mu mibyizi. Hari n'umwihariko ujyanye n'uyu mujyi, nuko utuwe n'abantu baturuka hirya no hino ndetse hari n'abava mu mahanga. Padiri mukuru namufatanyije abasaserdoti ndabashimira ko mwatekereje n'icyo nyo byiciro nk'aba Kristo baba abigendera cyangwa se abatuye bakenera kugira misa mu rurimi rw'Igifaransa cyangwa se Icyongereza. Ndifuza ko mwatera intambwe aho kugira ngo umuntu avuge ngo ni misa y'abavuga Igifaransa cyangwa se Icyongereza baboneka kuri ariya masaha, ahubwo mwagera ku ntambwe yo kuvuga communauté francophone, ni ukuvuga abakristo bakunda cyangwa se bavuga ururimi rw'Igifaransa biyumva nka communauté, kandi hakaboneka abantu baba ba mbere b'abakristo bigaragaza kugira ngo izo communauté ari ivuga ururimi rw'Igifaransa cyangwa se urw'Icyongereza
bigaragaze kandi bareshye n'abandi bagenzi babo bababwira ko hari uburyo kiziteganya byo kurushaho kubegera kandi ikurikije urugero barimo n'imiterere ndetse n'ubushobozi bafite. Iyo ni intambwe mu zindi yo kurushaho kwegera abakristu mu byiciro byabo byose ntawe uhejwe. Bakristu bavandimwe bakora Katedrali ya Ruhengeri, ndabashimira ko uyu mwaka w'ikenurabushyo wagenze neza, akaba waranzwe n'ibikorwa nk'uko byavuzwe, ibikorwa byinshi byiza bikagaragaza uburyo mwumvise neza ko tugomba kugendera hamwe, abapadiri, abiyeguriye Imana bari mu butumwa muri diyoseze yacu, abakristu, abalayiki mu ngeri zose, tugafatanya ubutumwa kandi buri wese akazana umuganda we ngo twiyubakire paruwasi. Nkaba ngira ngo ngaruke cyane ku mwanya w'umuryango remezo, aho ubuyoboke n'ubukristu mu kivunge ku cyumweru ubona ko bidahagije ubuzima bwa gikristu umuntu agumva neza mu muryango remezo, aho abasangiye ukwemera bahuriye hamwe bagasenga bakajya inama bagafashanya, umuryango remezo utaba aho batanga ibyemezo ahubwo ho aho abantu babaho gikristu ku buryo bufatika. Nkaba nshimiye Padiri mukuru n'abafatanyije uburyo baha ingufu imiryango remezo bigaragara muri rushanwa ryabaye rituma bamwe bakwigira no ku bandi. Bayobozi b'imiryango remezo rero mu nzego zitandukanye, ndagira ngo mbashimire ubwitange no kuba hafi ya bagenzi banyu mureba igikenewe n'uruhare mugira mu kubaka umuryango w'Imana, aho icyerekezo cya diyosezi n'icya paruwase mwumvise neza mugeza kuri bagenzi banyu, kandi noneho n'imbaraga dukeneye mu kwiyubakira paruwase na diyosezi zikazamuka ziturutse mu miryango remezo. Bavandimwe, duhimbaje uyu munsi mukuru, hasigaye iminsi mikeya ejobundi ku cyumweru ku 15 aho tuzahimbaza imyaka 7 iyi katedrali nziza ya Ruhengeri ihawe umugisha yeguriwe Imana. Hari ku itariki murabyibuka ya 15 z'ukwezi kwa 10 2016. Iyi katedrali nk'uko nayibabwiye ni ikimenyetso cy'imbaraga twifitemo, ni ikimenyetso cy'urukundo rw'Imana n'ishyaka rya Kiliziya n'ubwitange biranga abakristu ba diyosezi ya Ruhengeri. Ndetse kiriya kimenyetso cyumvikanye ku mpande zose bikaba biri kugaragara mu bwitange hirya no hino mu rwego rwo kwegera abakristu, ubwitange bw'abakristu mu kwiyubakira za paruwase. Ubu turi kubaka paruwase nyinshi kandi imbaraga zishingiye ku rukundo rw'Imana n'ishyaka rya Kiliziya biranga abakristu ba diyosezi ya Ruhengeri biri gutanga umusaruro. Ndabashimira rero n'uruhare mufite mukomeje kugira mu mushinga wa paruwase nshya twifuza ku Musanze. Iriya paruwase ya Musanze turayifuza kugira ngo dufashe bari bagenzi bacu bagize n'uruhare mu kubaka iyi katedrali. Tuba tuzi uburyo basengera ahantu hadakwiye, cyane cyane ko ari hato ku buryo benshi babanyagirwa mu gihe cy'imvura
bicwa n'izuba mu gihe cy'izuba ku buryo rero gahunda dufite ni ukubakira kiliziya ibakwiriye ndetse mu byifuzo turifuza kiliziya iyingayinga mu bwiza no mu bunini iyi katedrali ya Ruhengeri byavuzwe ubigeze heza marakose kuko mu gihe gito twitegura gusakara ibyuma n'amabati birahari ntambararitse ku ntambwe zizakurikiraho ubwitange bwanyu aho buri wese yitanga uko ashoboye hatagize uwo abantu babaza ikirenze ubushobozi bwe ariko buri wese akagira ubuntu mu byo Imana yamuhaye ndahamya ko iriya paruwase nshya ya Musanze twifuza kimwe n'izindi ubu nazo ziri kubakwa hariya muri Nyamugari paruwase twifuza hariya muri Nyamugari gufasha abakristu batuye kure cyane ya Nemba na Mwange ndetse na gahunda dufite ya paruwase nshya ya Nkumba na gahunda dufite ya paruwase nshya ya Karuganda ibyo byose nshingiye ku bwitange urukundo mufitiye Imana n'urukundo mufitiye Kiliziya n'imbaraga mwagaragaje kugeza ubu mu kubaka za paruwase zuzuye twatashye ndahamya ko tuzaba dufite ibimenyetso byinshi bya yubile twitegura ari imyaka 2025 y'itungwa rya bene muntu ari n'imyaka 2025 inkuru zigeze mu Rwanda ndabaranditse rero muri izo gahunda tuzahimba izo yubile z'uhurirane dufite icyo tuvugiraho duhimbaje uyu munsi mukuru mu ntangiriro z'umwaka mushya w'ubutumwa 2023-2024 aho twiyemeje kongera imbaraga mu kugendera hamwe kunoza imikorere n'imikoranire mu butumwa twita cyane by'umwihariko kubana n'urubyiruko byose tukaba tuzabyinjiramo muri izi za yubile z'uruhurirane tuzahimbaza muri iyi myaka ibiri 2023-2024 umwaka w'ikenerabushyo 2024-2025 aho tuzaba duhimbaza izo yubile mu bihe bitandukanye nkabagira ngo mbagezeho ko abepiskopi twifuje ko izo yubile z'uruhurirane zitahimbaza mu mwaka umwe ahubwo twafate igihe gihagije ndetse na buri diyosezi igatangirwa mu gutegura igikorwa iki n'iki cya yubile diyosezi ya Ruhengeri ikaba yarahawe kuzahimbaza yubile y'urubyiruko tuzagira mu mpera z'ukwezi kwa munani 2024 iyo yubile ikaba izasoza ihuriro ry'urubyiruko rizabera muri diyosezi yacu ya Ruhengeri ndetse rikakirwa muri iyi paruwasi katedrali ya Ruhengeri bavandimwe muri ibyo byose turimo birumvikana dufite byinshi twashimira Imana twagezeho muri paruwase dufite na gahunda zifatika zo kwiteza imbere ku mpande zose twambararitse rero ngo turangamire Yesu Kristu soko y'amizero soko y'ubuvandimwe n'amahoro nk'uko abepiskopi tubashishikariza muri uyu mwaka w'ikenerabushyo 2023-2024 turangamire Yesu Kristu soko y'amizero ubuvandimwe n'amahoro mwese rero nkaba nongeye kubashimira uburyo mwaje muri benshi kugira ngo dufatanye isengesho rya Tsayani kandi nkaba ngira ngo nsoze mbifuriza
umugisha w'Imana kuri mwebwe n'abanyu bose murakarama. Nkuko rero tubifitemo akamenyero tugiye gutanga umugisha umunsi habaye urugendo nyobokamana nk'uyu nguyu imbaga yitabira umunsi mukuru ihabwa umugisha wihariye reka tubanze duhe aya mazi y'umugisha yakugiraho isengesho kugira ngo yakire umugisha w'Imana bwawe n'amasoko y'ubuzima bwose n'ubutungane wahaye abantu amazi atanga ubugingo n'ubusukure manira umugisha wawe kuri aya mazi kugira ngo aguhurure muri twe ingabire y'abatisimu twahawe kubwa Yesu Kristo umwami wacu niba hari abitwarije ibikoresho by'ubuyoboke mwabifata mu ntoki mukazamura kugira ngo nabyo tubihe umugisha